Oya wiseko. Diabete zirwara abakire ntabwo zirwara abatindi. Ukajya gusura umuntu akakubaza ngo shyira umuti ukotongaye uradushyira umutungaye se urangirira kubera iki? Shyira mikore. Nta diabete ndwaye. Bakajya za Kimironko akareba ubwo ubukombe bw'ubutasi bw'ubuce. Ushyiramo ukagira ngo ni ikirungura guteye. Zana ikintu kigaragara. Nkabaye muti. Ubwo ndabahugoye. Aramanuka gake gake yongwe Joseph ndamureba. Hanyuma aranyegera araterura atari kuwe uri igiki ku buryo Imana ivuga kabiri utumva Imana irambwiye ngo ninkubaze ngo kuya gutumye kurambagiza gutumye kurya abari aho bose bati kwe tubuhanuzi buri hano bati we yasubiza ubwo nyine ndeba hasi nk'inama mitamenya ko bya bintu biri mu mugambi w'Imana magara mu metero eshatu nkajya ndambura kuko bati yegere kumenyere yakumenyere utayegereye ndayegere ubwo ndi muri mutoni Murekatete Murekatete yo gateta bayishengura ibishyize mu kanwa ese ni Berezile ni Persile ni zo nibyo byose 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 barabye byaranacanze mba numva ari bifaransa kandi nagifaransa aya gikoresha Berezile Berezile haramazi ageze ku mazi ku mutima ntaragakubitwa n'inkuba igiye nayanywere yo gahambirwa iyo nturetse aba mazi bindi byose ndabinkwa bati se mbizanire rimwe nti nta kibazo urumva umuntu w'umunyenzara hanyuma umuntu araseka amaze guseka ngeze mu Kiyovu aranyitegereje ati bite barankinguriye baturagenzwa n'iki nyine nimwe nashakaga yego ariko ubwo navugaga ndeba intoki yego inzara zari zarabuze gicibwa ziba ziraciwe nyine ntibati bashakaga iki ikabutura aho najyaga ntoya yajyaga ajya ngo niko kwajya ngo ni JP Karoti abandi bati bari barayise izina kubera ukuntu cyari kimeze bari barakise kirimo umuziki bati kirimo umuziki ngo warahise ndazengera uraseka ndazengera we rimwe nza guhagarara ku giti nkirumbira hejuru ndeba biriya bicu ni wamara ngiye kuguhamagara dore ni kumanywa bavuga yuko wirirwa amahanga bwakwira ngo ugatahe Rwanda niba uri ni Burayi aka gasaku karakuza shinyika amenye nyashyira gutya hejuru nyerekeza mu kirere na hari Yesu yangira sate bakabona ko hasigaje gato nka pfa ndangije nkoma karuru niyo ni Yesu wa nisubiye mu gisope ngerageje amahirwe nyiranuka nejejwe abandi baticyure bati muze muri shitani na marayika ku ruhimbi yego ubwo ngo shitani ni jyewe marayika ni wa mukobwa barokore n'abana beza batagejeje umuntu gihonome bazamugeza mu ijuru nkunda perezida wacu ndamukunda cyane Paul Kagame yo umuntu utamukunda sibwo ntiyafite ikibazo ndamukunda utamukunda sinzi nabazamukunde Nini itegeko arabisabwa si ukwinginga rero kubwo urukundo aramukunze hari akaririmbo shaka umugezaho keza ahari kazamugeho kazamufashe Isi yacu yahoze ari nziza yatembaga amahoro n'umutuzo aho umuntu yakoreye ibyaha nibw'isi yameze amahwa ubwo agahinda kanywana n'intimba amarira yanywanye n'amaganya byirirwa bisibanira mu nda ijoro ryaza bikajya ku mutima buryo kwanga tarakuramya bayirushya buryo umwanzi w'umuntu n'umubiri we undabakunanye bakajya inama agira amahirwe imana izabajyana kuba mu isi birarishye cyane uretse ko birabakeya bamwe bayigiriramo ibyago nawe abandi bamerewe neza burya nawe ubuzima buhabwa na rurema uretse ko nawe ushobora isi ubuzima imana yacu yaduhaye mwanzi satana bugera amajanja buryo
kwanga atarakuramya bayirushya buryo umwanzi w'umuntu n'umubiri we bunda bakunanye bakaginama agira amahirwe imana zabajyana Inadamu twahindutse twese umwe yangu ndi bapfa ubusa akamwifuriza ibyago byinshi kandi bose bazajya hamwe iyo uri muzima ubu ufite n'inshuti ariko iminsi yaguharurutswe bamwe witaga inkora mutima nibo bakwangambire nibo bakunena Jana shuti nziza nk'umukiza wabambwe we musangira ibyago n'amahoro menya kurwaya kakwiyegamiza ejo cyacya ukitamu gutwara we buryo kwangatara kuremya bayirushya buryo umwanzi w'umuntu n'umubiri we bunda bakunanye bakaginama agira amahirwe imana zabatwara Iyo wifashije barakwanga ukennye nabwo bakakwanga nyamara uzi ubwenge isayiha umugongo inzira yo gukirizwamo n'imwe shuti nkunda nkugira kanama ngo nubona bukeye ujye ushimira Imana uyisabe kuyiriza mu mahoro uyishimire kandi ubwenge yaguhaye undi uyisabe kuzasaza neza uko angatara kuremya bayirushya buryo umwanzi w'umuntu n'umubiri we unda bakunanye bakajya inama bahirwe Imana zabatwara Nintizo nigira nyirayo kandi urupfu nirugira itsinzi uretse ku Imana yo yaturinganije imibiri yatwese naho ni mu kuzimu biracyo bene data dusangiri aho tureke kumaranira ibizasigara tumaranire kuzakirwa neza tuzaba dushoje urugendo duharanire kuzakirwa neza ubwo tuzaba ducyuye igihe tumaranire kuzakirwa neza ubwo tuzaba dushoje urugendo tekereza ndanabyibaza ndanabyibwira mbigenze sangani nabyo ndabasabye ndabyifuje usabyarahabwa uwamuza n'uyu mwana wa perezida Rwanda namwibwirira ijambo rimwe gusa nirutazahabu n'amabuye y'agaciro niruta ifeza kure cyane na diyama ntubibaho n'agaciro wabo nankaryo ntubibaho n'agaciro wabo nankaryo ayivani mutima mwiza wamuzanawe ubibaho n'agaciro wabona nk'iryo jambo Thank you.
mana yo mwijuru mana yo rwagasabo bajya bagusenga ukumva washubije icyo sabye ukamuzana uyu mwana wa perezida Rwanda namuhubwira ciye bugufi nitonze namubwirana nimbonera kure iri jambo ry'imena ry'imeza yo ry'inyamibwa ni wowe rikwiye ni wowe ribereye mubibaho n'agaciro wabona nkaryo mubibaho n'agaciro wabona nk'iryo jambo ayivani mutima mwiza wamuzanawe mubibaho n'agaciro wabona nkaryo mubibaho n'agaciro wabona nkaryo ganje nkuru nana nk'imitwe y'uruyuzi ubwenge bw'iryo jambo rirahanitse ikwiriye ikirere nk'inyenyeri z'ijuru ikwiriye ikirere nk'inyenyeri z'ijuru imizi ikwigire here n'ijuru mubibaho n'agaciro wabona nkaryo mubibaho n'agaciro wabona nkaryo wamuzanawe mubibaho n'agaciro wabona nk'iryo jambo impagararo n'icyubahiro by'iryo jambo rifite ubwenge n'ubuhanga no kumenya rigira byinshi ribitse byinshi byiza kandi rigira n'uburame riraganje nk'urunana nk'imitwe y'uruyuzi riraganje nk'urunana nk'imitwe y'uruyuzi ribitse byinshi cyane kandi by'ingirakamaro bibaho n'agaciro wabona nkaryo ayivani mutima mwiza wamuzanawe mubibaho n'agaciro wabona nk'iryo jambo kiranga gitari nonofu yanumvaga biryoshye aha tumaze kumva indirimbo rero nziza cyane ngiye iri muri rimba ntago numva amagambo neza iki kunsobanuriye ariko uko biri kose abantu badukurikiye hari ayo bumvishije urahari ko urakomeye umeze neza yego twaganiriye na mushiki wawe abantu baramwumva baramwishimira benshi banabonye batangiye kuvuga bati turashaka kumva Etienne nawe tukumva aho yagarukirije
Yego, nsuhuriza abantu badukurikiye rero. Ndabashuje mwese mwese abari ku isi yose, ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo. Meze neza? Turashima Imana, tumeze neza, akavura karimo karagwa. Yego. Urabona ko n'uruhara ruyaga. Eh, ko nabibonaza. Ah. Ngo ntureba neza, usabwa kureba imboga z'inyabutongo. Imana iba umugisha. Reka dutangire dusenga Imana kugira ngo twinjire mu kiganiro, ariko nishimiye kugera iwawe. Nishimiye kubona abahungu ba ufite abahungu barebare koko. Ni kwa mushiki wanjye. Ese? Barabana niwe wababyaye? Ya ni njye wababyaye. Reka ta. Nabanje. Abawe bwite? Bwite. Kwari barebare cyane. Ni kuri ya Yesu abigenje nyine. Nabana baje aramu mugisha. Yego. Iza mbere zabanje kuva mare ebyiri. Hanyuma burya Imana yigutindijira na gukerereza. Buri abana buri yamaze gushaka. Nari nturanye n'umuntu arambwira ngo nimbyaranye iriho nzamenye ko ataroga. Yego. Arabimbwira nta kwezi kwari gushize iyo karitsiye yarumva yarishya. Sinari muzi ntiyaranzi yarambonye gutyo gusa nuko twari duturanye. Yego. Ni nguki mukecu ati gusa ndabwira uri inyuma yawe. Ntabwo cyangwa kako. Bagani ndabwoke. Kecu mwiza w'igikara wifura rwose utanakekera ibyo bintu. Yego. Arongera arasubiramo arambwira ati aka gasozi bazakumbwira. Ariko mbere y'uko bakumbwira reka mbanze nkwibwire. Nitwa runaka. Nubyaranyira uzamenye ko ntaroga. Arabimbwira hanyuma kukumbwira madamu. Nisohoka nkwereka umuntu umbwiye gutya na gutya. Madamu aramwitegereza ati ahoho. Ati uzongera kurya se? Nisohoka ku cyumwe isumbwira gutya ati nuko nyine iyo maca ikora. Yego. Ati nisaza iranga ireye iranga igahungira yo ntigaruka. Okay. Ubwo rero byatangiye gutyo madamu atwita nda mbere ageze mu mezi atatu imugwa nabi akajya ruka amaraso madamu akorwamo akajya agira ikintu kimukubita nimugoroba wajya kunuka abona igikeri kiri kikaza tuti ibikeri ibintu byarakora ibyo gukabya. Ikintu cyose gitambutse isazi ivuba ikihuko iratambutse nk'abaye muti. Bati nyamara umunyarwanda arakubwiye burya nereka reka ni igikeri gisanzwe. Ariko burya yari yambwiye koko. Ubwo niwo wabaga waje yaziye mu gikeri. Igikeri cyazaga rero inda yitaga ivamo. Nkagisohora umukozi wo mu rwatsi dore ikintu kiri inyuma yawe. Niki? Nagira ngo ikintu nacyo birarangiye. Umukozi yakwinjira inyuma ya firigo ati noneho dore urundi ruha. Ni ngaho rero sembaye kwa Farawo. Mwami Yesu ntabara inda yitaga ivamo. Umwana wa mbere avamo agize amezi umunani amupfira mu nda amaramo n'iminsi itatu tutabizi byabiri hariya ku Muhima niho Imana akoze ubutabazi ifasha abaganga mboneho kubasabira umugisha w'Imana aho abaganga bari bubahwe profi bubahwe Imana ibampera umugisha. Hanyuma rero bafasha madamu ubuzima kugaruka. Asamindi inda ya kabiri. Ariko muri uko kuva gushyingura uwo wa mbere wa muntu twarahuye. Arambwira ati narabiguteguje. Nta kero uzashyira ku bibero, nta kwibere, nta mugongo. Icyo gipangu uhora wiratana. Nyorwe icyanziza. Hanyuma ni birebire reka ngarukiraho ariko muri make Imana igiye kumpa abana yampaye abana beza. Irambwira ngo nzaguha abana ugatwite n'uwa kabiri byaje kugenda gutyo nabwo ivamo. Negera Imana niho menyereye gusenga niho nakwiye impano zo gusenga ndayegera ntumunyegiputa ntiyambwira gutya ngo ndyame sinzire. Burya ngo utarabona utaravuga ntabona. Hanyuma negera Imana ndayisenga Imana nti uyu muntu yavuze gutya warabyumvaga nankeneye abana. Sinzi Imana irambwiye ngo nzaguha abana kandi nguha abana beza barebare nzashyiramo n'ikinyuranyo abana banjye ubabonye rwose kugira ngo bavuka mu mutara. Burya mu mutara niho abantu beza bifura barebare babanguye n'amata urabyumva nyine. Hanyuma nanjye wandeba ukajya mvuko hirya iyo ngiyo ariko urumva nyine. Uwiteka ajya ashyiramo ikinyuranyo nabangira uko wabonye uko ari batatu. Tubahe ikaze rero kuri Zaburi Nshya abakunzi ba Zaburi Nshya muri kumwe na Plaisir cyangwa Brezil hanyuma tukaba turi kumwe na Etienne ushize
twakoze ikiganiro ese ni Berezile ni Persile ni zo nibyo byose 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 bara byara nacanze mba numva ari bifaransa kandi agifaransa aya gikoresha Berezile eh Berezile eh Berezile Berezile gutyo okay sawa ka Berezile nako kagoye eh hanyuma ndagira ngo ngwikaze utangize isengesho tute dukugize ishya kabiri yego ni karibu Mwami Yesu turagushimiye twongeye kugaruka imbere y'ubwiza bwawe tugushimira urukundo tugirira ndetse n'imbabazi ntujuhe wema kutwitaho no kudukurikirana uko ukeye nuko bwije turacumura ntubyiteho mana ndetse byishi cyane ariko kuko uri imana kuko ugirane uri umutunzi w'imbabazi uhora utwitaho turagushimiye twongeye kugaruka imbere yawe n'imbere y'abantu wiremeye mana ya Isiraheli tuvuga ibyo wakoze twagura ubutumwa bwiza yaba mu ndirimbo cyangwa se mu ijambo ryawe mu buhamya ibyo byose nibifasha imitima y'abantu kugira ngo ikomere kandi nimara gukomera ikomeze urugendo tugushimiye abanyumva bose abadukunda abahora batwitayeho nabo baho umugisha ujye bagira neza ujye bareba neza mbasaba umugisha ndi umukozi wawe tukurajije uyu mwanya ni mu izina rya Yesu Kristo amen aha ushize dusoza rero twasoreje ku cyumba cyo kwa Yongwe ariho umukozi w'Imana Imana amukoresheje agahantu avuga yuko ugomba gukizwa reka duhere aho ngaho nubwo nyuma twavuze mutundi tuntu duke ariko duhere ku munsi ijwi ry'Imana ryanyoga muri Yongwe avuga ko ugomba gukizwa gukizwa yego sibira buramye tubusubukure yego bari badusubukurira nyine iki gice kibi gice nyine cyo guhera igihe wakizwaga yego ye hanyuma duheruka tuvuga muri ubwo buryo nyine byo gukizwa buryo kina ari umusitari imbere yaho ha ncuranga indirimbo zisanzwe zo mu gisompe dusubiramo za ndirimbo za kera ndirimbo z'umugabo nababwiye twa twageze ukayasiyane nakundaga cyane niganaga yego ubwo numvaga ari bwo buzima hanyuma icyo gihe mu gukizwa kwa nyina n'uranye n'umukecuru uwo mukecuru yari umukecuru waraturutse muri Kongo atuye munsi wanje yego ariko hari umurokore yasengera mu gakinjiro aba no mu cyumba cy'uwo mugabo bitaga Yongwe Joseph yego kecuru uko nambutse we harakayira akajya nyitegereza uko ndi wa aho nabaga nyine sura muri zandirimbo mpogoza akumva ndaririmba neza bukeye arambwira ati wazasuye ndamusura ariko yari afite intego kuri we ndamusura ati curangira ka karirimbo harakarimbo twaka twagirezo nakundaga kuririmba cyane kavuga ngo nujyugera kuri rya shyamba ryiza cyane aho ngaho imasizi wirebera ryamaza temba neza gutyo ariko akagakunda arambwira ati ndashaka kukandirimbira ndakamuririmbira turirimba neza ati wafashe tukajya ati wafashe tukazajyana gusenga dusengera ha nese ko nabimenyere ngende umudivatisti w'igitwe wacu ni igitwe nibyo abarukore ati huye nta kibazo nawe twazi wanyu namwe mu kazi wacu nese urumva bizagenda ati huye nta kibazo uzazi rwose habaga icyumba hantu rwampara hariya hasigari n'urusengero Yongwe no akiyoburaga mwuka w'Imana ariho Imana ivuga Imana ihishura Yongwe arafite impano z'Imana hanyuma ninjiramo nyine rwihishwa ndagenda nicara muri abo bantu babumva icyumba cyo hambira ha habaga hari abantu benshi agira mu kanya ko kwihanisha abantu rero ngiye kora mbona ati hano harimo umucuranzi ndibwira ni buri akagakecuru kanyuze hirya ku ruhande kamubwira ibyanjye burangwa areretswe ni rero imitekamo twabarukore ati hoya ati bivuga ngo babimbwiye ati haguruka Imana iragushaka izakugira ukomeye Imana izakugeza kuri nyamuneka haguruka ni nawe wateranyije aba bantu ngwino usange Yesu nta mugisha uri buraho ngaho indirimbo uririmba simbi zigisha igihugu n'abanyarwanda ariko nuzongera hagakiza bizaba byiza ndinangira pe ati nikimenye imenye
wambaye akenda k'imbere k'umutuku njya kwambura umukecuru ko taturi kumwe nubwo kandi none wabimubwiye ndikebuka sanga kuko niko namba n'umutuku abantu bose niba bose bari aha ninjye muhanzi wawe uri muri riterano ringana gutya aramanuka gake gake yongwe Joseph ndamureba nkimusabira umugisha niba nyumva Imana izamumera iherezo ryiza hanyuma aranyegera araterura atari kuwe uri igiki kuburyo Imana ivuga kabiri utumva araterura ajugunya imbere y'abantu akubitaho kera byari byemewe kumupfapfa bajugunyaga ngaho iyo watindaga gatoya mu byumba bya DPR by'abanyemana buhambere ubwo niko nakijishwe maze gukizwa bari bagifite urukundo barakure nago n'ubu racyariho nago rwazimye abantu bose ariko pari raporo hambere n'ubu babitandukanye twese amasara duha hanyuma barankurikirana rwose bambwiza ubutumwa bwiza banuza kwigira igice ndabatezwa gutyo maze kubatizwa rero batizwa ara mu gakinjiro gose ibintu bigenda neza na kumuriro ndagurumana ibintu byo gucuranga bamakanyaga bakagambagira Alexandre urumva twari dutandukanye ariko barankurikirana twaririmbaga neza mu gisope waduheshaga ishema kubera ka kajwi ka wa mugabo nyakwigendera atari ukuntu abishyiragamo neza nubwo zitari zawe ndavuga ni narakijijwe ndahamya rwose namaze gukizwa nta kindi kintu mbonye nta feza nta faranga rifatika nta gipangu Yesu wenyine numva arampagije numva nuzi imbaraga z'Imana hari ukuntu ukizwa neza bikazana umugisha mu bugingo haleluya banyumva haleluya haleluya kumva rwose mbone kubwira abantu gukizwa nabi tera umwako Brezi tera umwako nifurije abantu gukizwa neza ariko na indi diplome urumva nahise ngana mu kazi ko mu rugo ndagakura za Nyamirambo hariya aho za Kakiri uyu mujyi wa Kigali sinjya muri byinshi nakoze akazi ko mu rugo umusatsi urapfuka maze yaraburaga nk'abandi kwese tukajya kuyashakira za Rwamara n'injerekani mana we nkura akazi ko mu rugo bantangiza bibiri naho nageraga bakantangiza bitatu nkitonda nkakora akazi neza ngavugana Imana na indi diplome ni wowe nta kundi ariko nagera ahantu nkitwara neza nkera imbuto na kagakiza ariko shitari ntiburahwica ukabona umwana waho ararize bibaye nka byandi byo by'iwacu kwa papa umwana arize ntawe umukozi bati se didi ubayike rwahetsiyeni yo rugenda ngiye rwahetsiyeni rurandeba mabuje atumva umwana ntagiye kuzahogora kubera wowe wakoraga neza wari umwana mwiza ntacyo dupfuye ariko nawe urarebuka kabye kuki ureba cyane ariko ubu nkaba ndagiye nazagira ahandi nkagira umugisha kwaki kwa mabuje na databuja ubwo ni urwo rufite nk'abakozi batatu bane yego babona mfite igikundiro kuri abatuyoboye bakangambanira bakaniga ikintu cy'umutego nari bwisobanure ngo byumvikane abo n'abakozi bagenzi banjye iyo ni ingaruka yo kwakira iki agakiza nshaka kubi uburyo ngira kuza akazi ko mu rugo kagezaho kanyinuba nabo bakaba aranyirukanye bati uzi ko wakoraga neza tukagira ngo uri umuntu naho byara agakingirizo nariko barambeshyira bati busohotse nakoze akazi ko mu rugo za Nyamirambo mu mujyi wa Kigali ntiwawundusha ahantu nihuse nagarukiye n'ahantu ku mugabo itakarisiti rwose niba nyumva nkurikirana n'abazamerike hanyuma rero ubwo barambwira bati umukozi wari usigaye nuwo kujya yita kuri Mutoni ati urumva niba uzabishobora ntiwari nta kibazo ni njyewe abana nkunda abana nkunda rwose abana ninjye ahunze no kubaheka umukozi wari ukuri abandi arambwira ati wa ntabwo ari umwana ni imbwa iri hano yitwa Murekatete Mutoni yari imbwa yitwaga Murekatete Mutoni ndayireba yari yambaye amaherena yagiraga igisokozo bayisokoza iyo Mutoni yagatonagurika hanyuma barayisohoye barambwira bati safa Mutoni ihora yira nta situruwayugura ikindi bati nta sabuni mabuja nuko ntajya avuga kabiri yego yagusanze ko se arabanje kukubwira no kukugira inama avuga rimwe aguhereza utwawe ugende ni mana yanjye n'ubuzima size hanze aha nibwo buntuza gukora neza
barayisohoye yakubo na gita kuzi gaca senyenge neza nge nabonaga atari nimbwa bonaga ari nkuru rw'intare bashize aho ngaho boroye rufite ibyoya kagira ngo n'umudayimone bacumbikiye hanyuma barayisura bayisohoye uwo muntu wa w'umukozi arambira ati rero ati dore igisokozo cyayo tujya tuyisokoza nyine atuburumva ati hanyuma re twamara kwisokoza ati tukayisiga n'amavuta ari amavuta nayayo yari ifite igisokozo gifite ikirindi kirekire batuzajya ushinga muri ari amavuta amenyo yacyo ujye uyisokoza kandi uko usokoza uvuga mutoni n'utavuga mutesi ujye uvuga mutoni ni yego barayizanye ariko ubwo nkahagara mu milimetre 3 nkajya ndambura kuko batiyegere kumenyereye kumenyereye utayegereye ndayegere ubwo ndi muri mutoni murekatete murekatete yo gateta bayishyengura ibishyize mu kanwa dore amenyo yayo ngayo dore ngayo kure ishyize mu kanwa nese ko indi wa muhungu ararwana nayo amvana y'ukuboko nishakira kakabaraje niwagashyize he bati zakumenyera nishakira kabaraje ubwo kakurcho banda sohotse imana nini baruko bakizwa asubiye mu gisopi nireka reka subiye mu gisopi nisubiye mu gisopi ngerageje amahirwe nyiranuka nejejwe nino nabona Yesu anyihishe nini bari by'abarokore nisubiye mu gisopi nagira mu nzu y'Imana ati ati kwihangana ni ngombwa nagira mu nzu y'Imana Imana rukunikimura abantu bayo iyo watoranijwe nayo ugashyirwaho ikimenyetso n'Imana aho wanyura hose uri kumwe nayo ni wayisiga rero irakugarura ntabwo ibiri umwuka wera bari hafi aho ngaho nuko najya kugwa nkumva ndakomeye nkumva bihumiriza biraje umuhanuzi ati nzakuzopaya ntiyise kandi ibyo ni ibiki byo ibintu by'umwuka sinari mbimenyereye cyane bati Imana ivuganye nawe kuzakugirira neza Imana ishimwe nkora akazi ko mu rwaho niho hanyuma nasezereye ndavugana Imana ni nukuri pe nayo imaze kuba umugabo n'ejo wundi mu bihumbi bibiri umusore rwose n'ejo wundi mu bihumbi bibiri ibihumbi bibiri na rimwe na kabiri gutya ahubwo nibwo nafasha y'ishyamba ubwo nurumva n'ahandi nari ifiteho kuba mama abagahariya mu gasata rwose ambwira ati nyamuneka uciyeho ndigendera nibaza narabivuzeho uburyo kitwashwanye hanyuma njya mu ishyamba rya mu Kigali ariko njyamo ngendana ijambo bajya bavuga bati Imana ku munota wanyuma iratabara nyuma ya zeri irakora abarokore bagira ikintu bagira amagambo cyangwa se ikintu cyo kwizera hamwe n'imvugo y'Imana ngeze muri rya shyamba nibaza ko Imana hari nubwo ndiba ni nubwo ninaramo kabiri ariko ubwa gatatu Imana izaba yohereje umuntu wo kugira biranga biranga senga Imana nifise nibiki njya mu ishyamba rya mu Kigali ndasenga senga mpagaze senga nicaye senga ndeba senga sinzirije ay'uburyo bwombi bajya bavuga ishyamba rya mu Kigali reka data naribaye mwamezi atanu urankurikiye yego naribaye mwamezi atanu nirwaga ngende inyamirambo hariya reka data ubwo nkazenguruka za Gikondo za hehe za Kimisange saa 12 zajyaga nageze muri wa mukoki nahano nakiraga ibintu by'ibihuru byinshi by'ibiturusu nkaryama na twa twenda navanya aho ngaho n'agakapu bugacya ngenda uti waryaga iki nirwaga ngenda inzara yarandi abankurikira inzara iraryana nayikubwira amazina yayo nakubwira n'amasaha y'ukuntu n'amasaha y'inzara yebaba we inzara ya ninjoro ya saa 9 ugira gutyo ukagira ngo urwembe bagucishijemo ya inzara irandya ndasenga ndibaze ni nacumu y'iki Imana yanjye ko natuye nkaba narakijwe ibi ni ibikireka Imana iranyihorera barukore bateta ku Imana bagashaka kuyizanaho hari umukozi w'Imana dusengana hari akamashashi umuririmbyi yitwa Ziraziritse Vares yigeze aririmba indirimbo ati Imana ni seriye Imana ni seriye Imana ikunda abaseriye kabahe abaseriyeza ni seriye nabonye Imana utayizanaho amarangamutima ngo urasenga cyane uvuye mu yibiri ugiye mu yitatu nta kintu cyatebutse Imana ku buzima bwa mu butayu bwawe
mu butayu bwawe uko yakugeneye niyo ushatse gusiba cyangwa se gutaruka ukimukita kwimuye iragusubiza ugasubira inyuma mbonera kubwira abantu ngo bihangane kugezwe imanije Imana ntabwo yazanwa nuko wasuye abantu mu bitaro nuko wafashije ifubye n'abapfakazi Yesu ntiyazanwa nuko wakiranutse yanabibonye kandi izo n'imbuto z'umwuka ni nacyo Imana idusaba ariko mu gukiranuka kwawe cyane ntibyazana Imana kintu kizana Imana ni kimwe nyikubwire hanyuma uzakimenyeshe n'abandi ni isaha yayo ibigeze na santimigira pfa ko hari cyo yakuvuzeho ntabwo umwuka wahera ngo ujye mu nda y'isi itaragusohoje icyo itaraguhaye icyo yagize gute yakusezeranije mwihanganire abari mu butayu muri rwanireza mushinyirize mwe kandi mwambare imishumi mwizirike muna niko bimeze kuko nanye narabibonye ndi umugabo kubihamye kandi uburyo nta satemigire uribuka bayibwira batisha utaberaza ro yitabye Imana ya byarangiye bayitangiriye bahire bayibwira bati yarwaye bati si yo kumwica niyo kumukiza batari ko ararembye agiye no mu bitaro banguka bumvaga nyine bamubwiraga bazi ko ashobora ko bazi ko ahageze bihita bikemuka ngo arinda pfajya mu butaka ndetse ngo amara kane ntago rero byigeze Yesu ajya sibira ntago byigeze rero bigira hanyuma inzara iranyica ndasengaza Nyamirambo nacaga hari yazanu za hari yako mwisoko ngahagarara imbere y'idepo y'abantu bacuruzaga makara umwe agashinga urwaro undi tariko yo ko yabaye nk'ipironi byagenze biti bati bite muhu neregana barebye cyane ngira ngo muri bwiriza bati twibwiriza iki n'inzara iranyishe nturabona n'umunsi wa gatatu bati cyore ubusanari nyoko hari cyangwa nyo gusenge w'inzara yishe saravuga ntabwo irakwica tukomeza ndibaza si bumana ndasenga we haraho nageze ndasenga zingira imana mana ni wambabari nibura se ukanyeza ubugingo ukaburokora ko ndi bapfuye mpagaze biranga rimwe nza guhora n'umuntu ndamubwira nti mbabarira nkubaze wenda wowe hari cyo wandusha wandusha niba impanda itaravuze abira bakaba baragiye nkaba nabizi narasigaye bati njya gusenga njya kubyukana abanje Yesu abona ni nk'umusazi umubajije ndongera ngere mpura ngere imbere mpura nundi niratani kujya mu nasubizwe yasenga ati harambwira ati mujye musoma bibiliya ni nyibutsa harambwira ati rero kugira ngo umunasubizwe hari Yesu aravuze ngo hari ibihe umuntu ageramo cyangwa se hari umudayimoni ukomera wirukanwa n'amasengesho nti nabyo kurya ngira nubundi nimpura niyirije bati hari n'ukuntu rari ubutayu ni ndara no hanze ati nta kindi gisigaye itegereza Yesu ubwo mbaburiraho umuti ndazengera uraseka ndazengera we rimwe nza guhagarara ku giti nkirumbira hejuru ndeba biriya bicu ni wamara ngiye kuguhamagara dore ni kumanywa bavuga yuko wirirwa amahanga bwakwira ngo gatahe Rwanda niba uri ni burayi akagasa kukarakuza shinyika amenye nyashyira gutya hejuru nyerekeza mu kirere na hari Yesu yangira sate bakabona ko hasigaje gatonga pfa ndangije nkoma karuru niyo ni Yesu wa ndashinyika nikirizwa n'inyoni ndabagana ko se uko n'ugukizwa ubu se iki ni ikigeragezo iri ni ishuri se ndongera asubizayo mbura n'ukuri pe yego w'Imana yampingukiza ati nakubonye ishuri ndaryiga ubutayu ndabwiga nzariranyica natungwaga na byandi byo muri ntuza muri mondisi hafi za restaurant aho ngaho nkatoragura nkashyira aho ngaho nkongera nkegeranya uwo suye nkasanga wenda se babantu b'Imana bagiye kurya bati karibu bati se ubwo ari umuhanzi wanduye sida usigaye umusa gutyo se ni nuko nyine sigaye se nuko ishuri ryigamo haciye igihe njya ahantu mu mazi amazi yatembaga nza kugira nza gufata agakaramu n'agapapuro magaze muri ayo mazi ngo nahagaramo ngiye koga no kumesa cyagikabutura nambaraga n'igipira nkajya mbimesa mvuguta ubwo nkabyanika hafa ku nkombe negereje ko byuma hanyuma nandikira Imana nti wa mana we nandikira Imana ariko ntuma amazi nti wa mazi we nti Imana niyo yakuremye nange niyo yandemye uzagenda umbwirira Imana uti
wantabaye uzambara izimana icyo neganyiriza wambwiriye imana kutembuka gera kure ko hari amasengesho yange nge yafite ahagarukiye wambwiriye imana ukazantabara agapapuro nkandikaho gutyo nandikaho amazi ndashyiramo amazi karigendera nanutse ngana nkakirida ndambara ndigendera muri iyo minsi mpura n'agakecuru kasengeraga hano mu rugara mu mukecuru hanyuma tuza guhuraho kuri yeripe kagenda atambuka hanyuma rero umukecuru afite ukuntu ameze yari umukecuru nawe ucanye ubwato wari utegereje Yesu umukecuru rwose wabonaga ntarinye umukecuru w'umukene wari aho ngaho ariko agenda aririmba indirimbo ivuga ngo narinzi oya yari ivuga ngo maze ninumbirwa ngiye gupfa nzagira ibyishi mu bitavugwa nzagira ihirwe na gutyo hanyuma ndamwitegereza mwirebye ntiyewe nibi birarutanwa nibe n'ibyanjye nawe ndabona arenga mpinguka ariko ngeze hejuru dutandukanye kuko ijwi ry'Imana rirambwiye ngo uramukecuru wamwitegereje ntinamubonye aturamukecuru rero niwe uzasubiza ibi niwe uzagusubiza niwe muti w'ibibazo byawe ufite abademoni baramvugishije ni mu izina rya Yesu mpambirije nyabingi mu izina rya Yesu ni mwirukanke n'induba ni katikacina na Yesu mbohereje indu itu muri mondi sikuzimu ijwi riranga turamukecuru narenga utaramubwira ndavuga ni daimo toka ndigendera na warigendera nyeze imbere mura n'umukobwa wundi witwaga Madina ubuhamye mbuvuga hari abantu babizi uwo mudamu uwo mukobwa witwaga Madina abaga mu biryogo nawe yasengaga muri icyo cyumba cyo kwa ari umunyemano arambwira turanze intebo ya urumva naje kumumenya nyuma nyine nibwo nakubona ati Imana irambwiye ngo ntajwe wumvise nijwi nta mukecuru muhuye ntiturahuye ati yohoho atura mukecuru naringa utamubwiye ibyawe ubuzima bwawe buzahora gutyo nariko se ko nabonye ati nawundi busobanuro nkwatse ati tujye kureba uri ya mukecuru umubwire ibibazo byawe namanutse biryogo yose na yeripa twari twahuriye nagira hepfo ni na mukecuru mwambone ufite igitenge cyacitse batabasazi baragwira wese bamuruze kugenda ari ibitenge byacitse ni na mukecuru mwambone wari ufite ibirenge bigiye bitambitse bati oya nawe twabonye ndamushaka ariko sinzi ukuntu nigira inama njya inyamirambo ngiye inyamirambo njye kurambona wa mukecuru aratambutse nani dore ngurane ni mumumagarikire baramuhagarika ndamusanga ni mukecuru ntabwo nzi sinkuzi twahuriye kuri ELP nyihanyuma Imana irambwe nkubwira ibibazo byanjye mba mu ishyamba rya mo Kigali arahagaza nteza amatwi nyihanyuma rero nturumva inzara yaranyije n'ibiki umukecuru ati gusa yakubwiye ntabwo ndeba abatambitse ibirenge arigindiye ubuse yabanje ikantabara ari ngewe ageze imbere ahura n'umukecuru bari baturanye amubwira ibimubayeho baragarukana uwo mukecuru amugira inama ati bajya batwigisha ukuntu Yesu ajyaza atako sarambwira ukuntu Yesu ajyaza ntiduturanye mu rugarama inzu mbamo ntuyizi hari icyumba igira sindaranyagirwa si shitingi ndamushyira hehe si ubwa kabiri imburayo n'abana banjye mujye mumvanaho menshi ati hoya ati mufate aturumva ati hari ukuntu Yesu ati hoya hoya aramutsindagira aratuzirikanya ati umva tugende uwo mukecuru aratujyana aramufasha turagiye aru tugezeyo ati dore ngaho ndi busaza ajya arahehe ntizajya ndarahari iruhande rw'ihene nayo ntiyariye yarindagizo iyo hene ubwo buzima nabo bayemo nabunyuzemo hanyuma nkajya ndaraho ngaho hafi aho ngaho muri iyo saro ni iki wa mukecuru arigendera wari umufashije ubwo mbanye na wa wundi tumaze igihe Imana yo mu ijuru Imana yo mu ijuru iragira irahafashiriza mukecuru akajya acananye nkacanga kujya gushaka turaka ngo turebe ko hari icyadutunga ariko yagenda akagira icyo abona ngewe nagenda uko nakagiye nkaba ariko nagarutse arambwira ati yicari hariya ndabona umwaka waragukurikiranye icyo zanjye mbona tuzajya dusangira ubwo ningira icyo mbona nibyo ninkibura uzajya wihangana ariko umunsi yakibonye yahisha
twatwana akadutuma gasahani yari utwana tubiri ati mbwizanira ka gasahani ka wa CN akazanira ka gasahani akaba ari njyabanza akagaburira hanyuma ibyo tuba muri ubwo buzima turakubitika yanziza kutugwaho imvura iragwa hanyuma rero bukeye no mukecu tuza guhura n'intambara baranamushyingira aho twasengeraga umva nasengeraga no bitibete rasengeraga mu rugarama ariko keshi nasengeye mu rugarama kubera ko niho hari hafi hanyuma rero batari ko wonura mukecu mu ryama gute yahura nabagenzi bati inkuru turi mukumva ni ibiki kaka kecu ati yesa bababariri ubuso umwana mbyaye koko uri mwana boza aho kuba ndimo ndamufasha kuriye ese uramufasha no imana abonye no warufite inzu nziza ku buryo imana yamukoherezagaho bati se ko atari ngiye muzabaza imana bati mu rugarama rwose imana abonye arufite kadastera ku buryo umuntu umusore ararahari urase yamburate uyamburuti ati muyavuge ati na Yesu baramuvuze tubana aho ngaho mu rusengero nagira ngo nzamuye kuko komereje imana icyubahiro twegeranya tububukumbanuye nta musambanyi uhereza imana icyubahiro nese ubusambanyi ubonye hehe ati mu izina rya Yesu no kugahanga bukugaragaraho urubyiruko rwasigara perezida uruhagarariye bati ko wasigaye ni nanjye nasigaye mu rubyiruko bati se kutari umugabo kutari umusore nawe uzambaza raporo yawe uhaguruka bagasekera rimwe ye baba we uko bambwira niko babwira ka gakecu bati ye mukecuru wifunze umwana w'umusore ataya mahano ati nuko batenga maze tubaho ngaho turatura bukeye ka kazu kabakaraguye bati bihano by'imana kuma musose bati nurira ko n'imana ibashyize hanze ntihagira uwudusura ibi bintu nimbivuga bajye babikurikirana ntihagira uwudusura twimukira mu isoko rya Kimisange hanyuma hari umuntu witwaga mudivine wadutije aho kuba w'umudivantisti tubaye aho ngaho kakazu turongera turagapfundikanya turongera turagashinga twongera dusubiyemo hanyuma bukeye abadiyakoni bati ibi bintu ntabwo ari byo nuko baza kudusura bayaje kudusura bati mureke tugire ati mureke tubanze dusenge turirimbe aratangiye ati kubana kwabo kwiza baragurana ngo be kugwa mu cyaha babona mahuru ngo bari mu mwuka mwinshi wahagera umugenzi wigenderwa wavuga uti nyamune kwa musore nawe waratannye umwuka hamaga barangira ati uyu musore bati ariko ibi bintu muhora mubibaza uko twababwiye nuko biri bati nagende mva aho subira mu ishyamba rya mu Kigali baranyirukanye ngeze y'Imana atabona gushyize njye wahagukuye nese wa mana we bibureba bati we yasubirayo nasubiyeyo ku kibi no ku cyiza nabwo nari nkozaga isida ukuboko kureba hariya nakozaga isida y'imodoka kubera kutumvira Imana njyayo n'amarasa jojo bangeze wa mukecuru ati ibi ni ibiki ni naga isida akajya afata ibyatsi n'umunyu byanyira abasanyi n'iki byose akajya nyomoza n'ivu igisebe gikizwa n'agahinda numva igisebe gikizwa n'agahinda hanyuma Imana yo mu ijuru nigira abantu neza barimo kunkurikirana ndageragezwa n'uwo mukecu turabyemera umuhanuzi yaba yaje yamanura turi muri urwo rusengero bati tubonye Imana izakugirira neza bagasekera rimwe ubundi kindi gihe batari ko se ati ko hano harimo umugeni ugiye gutaha bati ndamuruhuye muvanye muri isi bakandebera rimwe batugo n'ikiri mu muziki nese kuki mwumva ari njye ugiye gupfata niba niwe ugiye gupfura rushya Imana ni kuruhure irandura se kandi ni umusambanyi ati natwe nibyo biducanze ati yaba hano yari ko akaba avangiwemo ibibi byose mpura nabyo ariko ntangariza abantu ijambo riri muri Yakobo ibice byawo 12 ku murongo waho wa mbere haravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira imimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo
abantu mwese muri mu butayu nta kitagira iherezo namvura idahita niyo kubgano yarahize aho hana imana yarahanyujije igihe kigeze irantabara rero ngana ku musozo imana yagize gutya haje umuntu mwivuga ari umuvuga butumwa arabwiriza ariko arangije arampagurutsa antereka imbere y'abantu atumva ko imana ivuganye nawe nti rwose ndayabanguye ati imana yambwiye ngo ugiye gutabarwa n'imana ishimwe yambwiye ngo ugiye gukora ubukwe ubwo mu kibayemo barashingana inzara abandi barimo barapfuna nk'inama uhepfu kumva ngo hirya ukumva ati uhanura akagira ngo barimo barafashwa bati ikindi iyi modoka ya mbere izaba iri ku giporoso iyanye muri Rwandegisi n'imana ishimwe ati kandi ikindi ukuntu nabonye ntabwo ubutabazi bwawe imana izaca mu bantu bari mu Rwanda izaca mu bantu bari muri Amerika none urusengero rwose bati kwe basekira rimwe wawe ndakagira ngo nugufashwa nanjye aho magazine si umuntu ntibyavuga arimo arabikurahe nibutsa abantu ku Imana ireba hatangira ikareba nahahira imana nishimwe hanyuma abantu bazi bibanza ari nayo mpamvu bakureberamo bakurebera muri icyo gihe kibi ariko igihe kiza kesha kesha bajya bagihishwa ntihajya bakimenye bakimenye buryo bajya bacisha makeye muri iyo minsi rero njya gusura akadamu kitwaga Donatira karambwira ati ntabwo mari ngiye mu kiyovu gusura yego niho nyiri akadamu karambwira ati njye gusura umuntu hano mu kiyovu nta minsi ishize tumenyanye bafite ukuntu bari baziranye aho ngaho za iyo ngiyo za Nyamirambo hanyuma ari seko narinje kugusura ati hoya ati nda uzagaruka ati cyangwa uze tujyane ubwo nayambaraga ikabutura ntiwamenyaga niba ari ijipo ni ikabutura aho najyaga niho yajyaga bajya ngo ni kuko ajya ngo ni ijipe karoti abandi bati bari barayise izina kubera ukuntu cyari kimeze barakise kirimo umuziki bati kirimo umuziki ngo warahise ubwo turajyana ka kadamu no mu kiyovu no kuri uwo muntu tugezeyo sangana ahantu heza hiyubashye hanyuma rero turaganiriye arangije turamusuye ati tubakiriza iki aratondoye hano hari fanta hano hari ji hari yawute hari amazi ageze ku mazi ku mutima ntaragakubitwa n'inkuba igihe nayanyweye yo gahambirwa iyo nturetse amazi ibindi byose ndabinywa bati se mbizanire rimwe nti nta kibazo urumva umuntu w'umunyenzara hanyuma umuntu araseka amaze guseka nyine ntiwagira ibisetso akadamu kari gafite amahoro urumva nyine ubwenge aravuga ati bati umusore rero akunda gusetsa ibintu bya gutyo twizanira icyayi ariko njye numvaga ku bwanjye iyo ji iyo fanta iyo mata yawute babizanira byose nkabinywera rimwe yego umwanzi aragasonza umwanzi hanyuma ibyo birarangira asani temus ashyiraho ngaho ashyize aho ngaho azana igikombe cyane doni yari akigifungura ndabyitegereza nkajya ashinga urwara wawe nditwa twegeranye umwami Yesu nise hari aho ujya bagategurana nido abishyize aho ngaho rero ati ako kanya agiye kuduseriva ashyize isukari aho banza ari yatubonye intambuko nuko tumeze abantu batagira iyerekwa rya bene se nabo rwose Imana igiye bababarira umuntu akagusura akenyereye mu mutima ukagira ngo ni fiyeri kandi burya n'inzara umuntu yarangiza ati araza atuzanira ibikombe binini bya parasitike byiza na bya biyiko binini na para bwa buntu butoya hari ukuntu abona busura umuntu akazana n'ubwo butasi bw'ubuce bakajya za kimironko bakareba n'ubwo buce se baramamujyana hehe abankurikiye mamujyana he buriye mwagiye muzana ibintu bigaragara we ngo uhaye umuntu nawe wajya kumushyiramo isukari yema tungahe shyiramo ikore nuko ubwo kiramikore cyo ryo kumubaza ngo shyire mutunga nta diabete diabete zirwara abakire ntago zirwara abatinde oya wiseko diabete zirwara abakire ntago zirwara abatinde ukajya gusura umuntu akakubaza ngo shyire muti ko tunga uradushyira mutunga ese urangirira kubera iki kiramikore nta diabete ndwaye bakajya za kimironko akareba ubwo ubukombe bw'ubutasi bw'ubuce ushyiramo ukagira ngo ni kirungura guteye zana ikintu kigaragara nkabaye muti ubwo ndabahugoye hanyuma dukomeze ubwo
Ibyo wa mukobwa aratureba aratwitegereza telefone irasona iruhande ye ajya kuyitabira hanze ati mwageze iwanyu nimwihereze nturavuga neza mba mukurukije amaso ubwo yapfundo cya gikombe cyane do ariko ubwo amaso yanze kuvaho yarengeye mbafashe cya kiko kingaza nkitiyo kize muri yanido ishuro munani muri plastike ngira vuba vuba kadama ariko kari muri ariko nakuntu gukabye ibyo ntabwo ari byiza nizibaho ngaho ngeze kukigega ni hese bibiri ubwo mbe nkoze ku isukari kizemo ibiko bitandatu bitandatu bise nkuru gavuba vuba kizemo icyayi icyo cyayi cyari kivugi ugira ngo ni kivuguto kandi ari amatanido mba ndashizemo noneho nibeshya ko gihoze kize mu kanwa impanga zose icyayi kimanukana n'amaraso wa mudama ati ingaruka z'ubusambo ariko sinabyitaho kubera inzara ndaho zahoze ndaho zahoza we prefere we niba ari prefere niba ari Brazil mumbaza ibyo ari byo ubwo ngubwo niyo ushani mama w'Imana ngo niraho Yesu yituriye shaho nese burya ni hari ahantu banywa nido ingana gutya ubwo umudamu we twari twajyanye yumiwe yafashe ku munwa nk'ubwangati wa mudamu wa mukobwa baraje ati nimwiyongere nturavuga neza mbashizemo ibiyiko bine yicaye aho noneho arandeba ngeze ku kigo cya gatanu ati we ati diabete ati isukari diabete abakiri bafite ukuntu bavuga rero ayo warwara diabete warwara diabete gerageza ubugabanye nihoye ninge kwa muganga bambwiye ko nta sukari ngira mu mubiri mbashyizemo ibiyiko binga bitandatu nanone bwa kabiri nariko se ningera kuri nido kandi ndamubwira ko bavuze ngo iki sa nkugabanya ariko bwa mbere wibuke ko nashyizemo ibiyiko umunani njyaho rero ndangije iryo bondo narigendeyeho hafi cy'umweru ayo nguko turashoje ka kadamu karasenze isengesho ry'umukene wagaburishye rigera ku mana fuba ibintu byo gufasha afasha abakire byo gufasha afasha abakire batanabibuze hari ukugira ngo nibyubahiro muhana hana mwe namwe nta mugisha cyane cyane burimo oya abashaka umugisha muri abakene kaza mu isengesho yewe kubera ni cyayi ukabona ari titije ati zomeni dutayine atuzamwibuke mu gihe cy'amakuba ati iki cyayi wavuze ko aho tuzagira aramuhanurira uwo muntu n'ubuhanuzi aracyabugendera neza cyane hanyuma yarabukoreye urumva urumviye ne do yarabukoreye uwo mugisha kandi byatumye anambona yego ubu ni nawe twaje kubana byatumye anambona nuko hanyuma rero imana yo mu ijuru nishimwe ubwo ngiye kubona turashoje igihe dusohotse mu bakire rero perefire haba harimo ibintu byinshi urugo rw'abakire usanga rwuzuyemo ubudobo bwashizemo amawomo ibikweto bitarasaza neza abantu bajugunyiza abazisize ukabona hari ubujerekani bwavuyemo amavuta ukabona ibintu byinshi ubusabune bwandagaye ka kadamu n'ubukene karitegereza ati se ubu budobo ati nyine n'ubudobo buba bwashizemo omo ubuse nta wakijyane bati se wabona aho ujyana kureba ari bwishi bamuhereje umufuka atangiye gutoragura bati aka gasabune se bati nyine buba bwasigaye bose aba aragatoraguye rura rukweto se umva abankurikiye imana izakurinda ibisazi bimeze nk'ibimenyetso ubukene burya ubukene ni se w'umusazi ubukene hari ibisazi bifite ibimenyetso hanyuma akadamu karatoraguye rwari urugo rw'ibirabo ati zimboga ko mutazisoroma ati tugurira inyarugenge agiye aho arasoromye ati tsi ati yesu agendanye natwe yesu w'akadobo ubwo abakozi bo mu rugo bari hepfo gatoya barayibye abo abashyitsi basuye nyirabuje ku bintu barimo numva umwakubise undi urwara ati ati vuroni ati na ka kadobo dusohamo baragatoraguye tubagashyizemo uko asoroma imboga ati yesu agendanye natwe ati yawe ati yesu we ati tsene we ati yesu yagendanye natwe imana imaye imboga we maze imana ikama n'umuco wo kuzirisha wa muntu twari dusuye ati ntibawukudahira urahari ati mbonye imboga n'umuceri imana ikangira neza ikama n'udushyimbo we asabiramo yego ubwo ngubwo
umufuko yagenda wuzuye ibyo byombi turatashye turagiye hashize nk'ukwezi tuhavuye yego hashize nk'ukwezi tuhavuye ndota inzozi ndota umuntu ari mukumbwira ngo itegereze ko ari agasozi hari ahakurya ndakitegereza nukabonye aho ikiri nkabonye abantu batatu nese wo hagati yikoreye iki niyikoreye ishinge hari uwuzi ni nabo nzi asa nk'ugize ahino hanyuma yewe ni hari aho namubonye mu Kiyovu n'uwo hagati n'ahantu duherutse kujya muri izo nzozi uwo twavuganaga arambwira ngo uriya muntu rero ngo niwo mugore wawe muzabana hahandi nanyweye ibikunani by'amata wawe undi wabakiriye hahandi yewe ndatokesha ni mu izina rya ati wawe winokesha ndakangutse ndasenze mbwiye ka gakecuru ati ubwo nimba ari ibya yefu kavugaga uburimi ati ubwo bizasohora ati niba atari nabyo kandi ari amarari wagize yuko bitewe n'uko hasanze hari hameze ubwo ntabwo bizasohora yesu ntabwo ajya ruswa hanyuma ndasenga ariko uko ngiye mu cyumba ati hari inzozi warose ziha agaciro kandi ugerageze uzajya kubwira uyu muntu ko wamukunze hanyuma rero igihe kimwe ndagenda no mu Kiyovu na cya gikabutura cyakirimo umuziki yego ni ikabutura y'amateka ndagiye ngeze mu Kiyovu aranyitegereje ati bite barankinguriye baturagenzwa n'iki ni nyine nimwe nashakaga yego ariko ubwo navugaga ndeba intoki yego inzara zari zarabuze gicibwa ziba ziraciwe nyine ntibati bashakaga iki nyine nimwe nashakaga batiri mu ibyo kurya ko nakumenye nini njye wazanye na wa mukecuru hano cyagihe batese ati noneho rero baguha ibyo kurya ubwo abonaga ari nk'amayibobo yego barabinzaniye bashyize ku rubaraza yego ndariye we habe no gukaraba tese ko twa tuzanye amazi ngo ukarabe ni navuye mu rugo nakarabye nshyizeho urutoki ngeze ari nyaka ndakoye urutoki ndakombye ati ngaho babakoze bati kwe batararya nk'inuza ibyo birarangira ndasezera ndataha hashize nk'icyumweru wagiye nta kintu ikikujyanye utakivuze nakivuze narebaga igihagararo cy'uwo mukobwa nareba nanjye byabaye nka ba bintuza ba Isiraheli na Goriyati cyangwa se n'aba banaki na Karebu na Nuza ati yewe twabonye twibonamo nk'inzige hari ahantu ugera ukavuga uti Imana aha ni wowe ariko reka nkubwire iyo Imana igufiteho umugambi byanze bikunze umuririmbyi wo mu gakiza 105 tero cyaho cya gatatu aravuga ngo nyura mu misozi nyura mu mataba ngo aho hose niko harushya umutima ariko ngo njye asaba Uwiteka kugira ngo afashe Imana ishimwe twegame umugabo ukomeye ntacyo tuzaba ubwo subiyeyo nabwo bati muhe ibyo kurya yumvaga ko ari ibyo babinzanye ariko hari umugabo itarugira amacumu anweri w'umupasiteri wabaga imuganza gira amacumu waba utamuzi ubwo ndamuzi agiraga icyumba nawe gishyushya ari umunyemano nza kujya gusengerayo aranyitegereza na cya gikabo turangira ngo nicaye nabi nangira kubumba nuko batise ati bite byawe ati n'ubwa mbere nti n'ubwa mbere ati rero ati hari yerekwa ngize nti Imana irambwiye ngo ni nkubaze ngo kuya gutumye kurambagiza gutumye kurya abari aho bose bati kwe tubuhanuzi buri hano bati we yasubiza ubwo nyine ndeba hasi nk'inama mitamenya ko bya bintu biri mu mugambi w'Imana bwake nagezeyo ngezeyo sanga agiye ku kazi yari umucuruzi hariya kunuza kugiporoso hanyuma rero niyo niburetse kugenda nagushakaga twinaze hirya ati se washakiraga iki aturumva nyine nagushakaga nangira kurya intoki ati mbwira nimo ndihuta nangira ni nari naragize nkangira ku intoki ni nari wari waragize ibikise kutambwira nakazi ko mu rugo tugufashe niho ya ni nyine ni nari nagukunze aranyitegereza mvana hasangiza hejuru ijambo yambwiye ati rya mbere isuka n'agatebo cira birarura ari muryango wakwinjira wabubonye uba ari nawo gusohora batuzongera kumukingurira mba ndasebye ndibaze se n'imvugo y'Imana niyo unkurikira niyo yavuganye nawe hanyuma ndagiye ndatuje ariko igihe kigeze nawe arota inzozi arota inkangara imbere y'igitanda cye iyo nkangara rero arahizanye
wamubwiraga amubwira ati karari bitwa Kararisa ati pfundiro nkangara ayipfunda arebyemo abonana kirimo umuziki witeretsemo arapfundikiye ati mu izina rya Yesu arakangutse abwira abantu bishutize ati mufashe hano haje uruntu uruntu nazi ubwo kubgarwo ruraza sinzi ibigambo cyavuze hako ikintu kimbabaje nuko ruje no munkangara mu nzozi batiyo ni myuka mibi ni nyabingi bafasha yitatu barase barasenze bamaze gusenga baracyashya umunsi wa mbere havamo umunyempano wari ubarimo atariko ati ngiye ndimo ndumva ijwi rimbwira ngo uyu muntu uko aje yambaye uwo munsi niko azagaruka ati nurundwe rusazi tagira imyenda rudahindura ati none se ko numvise ijwi rimbwira ngo niwe umugabo wawe bati twamaganye amahembe twamaganye ivangirwa twirukanye abazimu wahanuraga ariko none wacanganye ikiwe bati ngewe rero ni ijwi naryo yumviye amasengesho y'upafa sinayakomeza itacaho abasigaye barayasosa icyavuye muri amasengesho rero yarongeye ararota abona yankangara nuko ryajwi ry'Imana riragarukira yamubwira ati riga niwe umugabo wawe yewe harabisengera yaka ikimenyetso kimenyetso yatsa akakibona kugeza igihe Imana yamwemeje uwo munsi uyu tuvugana niwe turi kumwe oya da hari ikindi ubaza se eh ukuri yakwemera ibyo nshaka Icyo ushaka kumbaza umuntu abonaga uri ikintu kimeze nk'igisazi kiri aho ngaho kikimayona na za ntuza za kiri mu muziki n'iki yaje guhinduka imitekerereze yaje guhinduka gute kugeza ubwo akwemeye yaranyemeye kuko Imana nyine yaramwemeje urumva ijambo ryavuye ku Uwiteka hanyuma yaje gusenga saba ibimenyetso Imana irabimuha abaririza naho najyaga nturuka arahamenye yego nawubwe antumaho ngo nzaze tuvugane yego subirayo arambwira ati cara hariye witwa ndi utuye he ubahehe ndamwibwiye byose hanyuma arangije arambwira ati nzagusura aza kuzagira hehe kwa kagakecuru yego akecuru karamwitegura zantoro bikoze ihene zararaga muri salo turazishinguye ahari ibinogo bihene zacukuraga n'amaganga kakecuru gafasha gasuka karayiringanije agenda ashyiraho akavu ngo hume ariko amaganga wajyaga muri toilette nise uyu mukobwa ubundi kuko bizaba byo umukecuru ati niba ari by'Imana bizaba byo niba atari byo uzarorere ntunesha umutwe ubundi saraza ryari ntiyavuze ko haza igihe tukivugana numva arakomanze akomanze rero ni karabaye ndapfuye mbona niwe mba neyo ikintu kikirido nababwiye ko ako kazu nta cyumba cyagiraga kara kazu gahurutuye gutyo ahubwo umukecuru yanyuzagamo ikintu cy'icyenda nkarara inyuma ya cyacyenda nawe akarara imbere yacyo ubwo niyo cyacyenda amagazi aho umukecuru aryama ubwo ngo mpunze wa mukobwa uje umukecuru amuhaye ikazi intebe twari dufite cyari gikopo cyane do akimwicajeho ubwo nanjye mpagaze nk'urukiramende muri kakumba kandi ngo nitwa ngo nihishe kandi cyakido cy'aba mukecuru kirabonera na mukobwa arimo arandeba wese uko mpagaze uko negira hanyuma haciye hakanya ati se bari hati bari baryamye kandi arandeba mpagaze ati none se ati ko twabashaka gatekaze mukanguri kecuru kweye urukirido biranga amaga urumva hari hafi byegeranye atati yence etiyece uko nigira gutya nyamukobwa arimo arandeba etse ni ikarabe nkubyo nsinzirishye kandi ubwo nyine ndahagaze neyo yikirido ndicaye wa mukobwa ndamushuhuje hanyuma turaganiriye mukecuru ati muganire neza ati ndaje ngo agiye gushaka ibyo kumwakira hahita ako kanya umugabo witwaga Filipo yari umufundi yari yaranyuze aho ngaho mukecuru amubwiye ati hari ahantu hanjye harava umunsi uzagaruka ufite inyundo n'umusumari uzahankubitira agasumari uwo mufundi ahaca bya bintu bifite iyo nzu ntiyagomberaga urwego wagiraga gutya ukabuhisa ugera hejuru y'amabati tujye kumva twumve yakubise wa musumari na bya bitaka byose mutwa wa mukobwa mukecuru ati uwo ni ndese ati ni Filipo wabwiye ngo agukubitira agasumari hano ati yewe ati waweretse ko hari abashyitsi babwire basohoke wa mukobwa so kandi bitaka mu mutwe ngo wanyemeye kirimo umuziki uwo munsi nabwo yakwemeye eh
uwo munsi byaje kurangira gute uwo munsi nyine ubwo ngubwo mukecuru kwahise tujya kwicara hanze tureka wa muntu arasakara mu minota 30 hafi isaha mukecuru atibwira wa mushyitsi muze murye twari dufite ameza ari ifite amaguru abiri utimo wakwibaza utameza ihagara ifite amaguru abiri ati hari ukuntu hamwe hacitse amaguru wegereza ikibambasi ku gikuta hanyuma ahantu kwahatereka gutyo iyo shitani yadusabaga ishaka ko tutari burye twateguraga gutyo iyo utafatagaho byose byarangiraga hasi abazimu bakaba duciyemo bati ntiwabifashe undi ati narinze ko wabifashe undi ati gatsindwe ati mbese twatunyuranyemo kagakecuru na bwa bwana kuzi ibintu twahuye nabyo ehwe data we ibyo birarangira hanyuma wongeye kureba ibyo mukecuru yateguriye uwo mushyitsi isange ni kawunga ya yindi biheri wakatukajya ngo ninzembukasemo nese inono yayitoraguye ku cyuma ndebye imboga mbona ni nyabutongo burimo ubunyobwa agakoroboye kamwe uruboga rumwe rurayi hari ya rundi ruri hari asine imboga zifatika ngira wa mukecuru ndamwijyanira avuye mu rugo yariye ntabwo yabirye ati mubwira azarye twese ko tubirye ntitwavukiye icyenda mubwire aze arye mukobwa sararya arabyubahiriza nyine nk'umushyitsi wari wadusuye akoramo ubugira kabiri ati murakoze abarahabonye nzasubireyo rero n'Imana yo mu ijuru nzasubireyo arambwira ati se ni biriya ni hariya mu rugo mupfana iki ndamubwiye hanyuma aravuga ati nta kibazo birakomeye biranakomeje tuba turerekanwe pe ni agapanda umusore witwaga Edimo abantije rwose imyenda Imana izamumera umugisha yo kwambara kujya kwerekanwa ahari no mu rukiko aho hose yaba twabaga turi kumwe n'uwo musore hanyuma Imana yo mu ijuru nishimwe tuba turerekanwe abandi baticyure bati muze muri shitani na marayika ku ruhimbi ubwo ngo shitani ni jyewe marayika ni wa mukobwa barokore n'abana beza batagejeje umuntu gihonome bazamugeza mu ijuru ntabwo urangaye bakugeza gihonome cyane kandi warakijijwe neza muko bati se bira ni ibiki biturutse hehe ariko Imana abantu bankurikiye na mwanya Imana ifite yo kwita kubyo abantu bakuvugaho ahubwo Imana ifite umwanya wo gukurikirana ijambo yakuvuzeho niwe mwanya niwe mwanya Imana igira birakomeye kugezaho umukobwa nawe twerekanira iwabo yego kugasozi kandera yego ibintu birakomeye biba byiza bukeye abwiye musaza we mese ndamubaze nese biteye ahangaha kumpa gusanga buri munsi nta muryango na famiye arambwiye ati famiye yanjye cya gihe cy'icyenda na kane ubuzima bwabo bwarangiriye hariya ni pole komera hanyuma ati uretse musaza wanjye twasigaranye yego atariko musaza wanjye niwe mukuru ntawe binaba muri Amerika avuze muri Amerika agatima agakumaho ko amuhanuzi bwamanuriye yuko ubutabazi bwanjye butari mu Rwanda ahubwo buri muri Amerika Imana ishimwe ibyo birarangiye ataza rimwe mu mwaka ahaziye rero ampuza nabo yego tujya kumusura tugezeyo baranyitegereza baranyakira yego ariko ubwo nyine urabyumva hanyuma maze kutwakira aranyitegereza bati tukuzimanira iki ni fanta bati nguye hino orange nkashyize ku munwa gacupa kanga kuvayo kubera inzara babazanya ka kabiri ariko muramukazi wo mukobwa nawe yatangiye gusekera mu manuzi aritegereza ati suyu hanyuma ubwo bazanye ya gatatu nanywe ifatisha eshatu Yesu Kristo ati Yesu wahe kandi urumva uwo nguwo ni nkaho ari wewe wari sowe ubukwe ndazimwane n'ibishaka bizapfa ariko nanyweye Imana agize neza arahabaye hanyuma turemeranwa n'abantu bibashye n'abantu b'Imana abanyacyubahiro bize
mbasabiye umugisha mara mbasabira umugisha buke uko buke nuko bwije mura mu wanje Imana izamumpera umugisha izamuye gusaza neza izamuye gutunganirwa n'abamukomokaho yangiriye neza kandi na nubu hacyo mushinja hanyuma ndumva tujye gusenga hasigaye tuzahavuga butaha aha tugarukirije aho musaza we mwabonanye ukanwa fantasy 6 yego ewe data we 6 ariko mana igira neza neza 6 ndazinkwa ndazipe nawe tugarukirije uburyo kiyaje kuza kadukorera ubukwe bya bintu byose zamutse niwe wakoze ubukwe bwose bwose mana ibyakiriye abantu za modoka gipangu yampaye aho twabaye nawe ni gipangu yego oya yese ko cyane gipangu cyari cyubatse cyari kiraho ahubwo arabati ndakiguhaye ariko imana n'izindi none subwo ava muri Amerika aza mu Rwanda abonye wa mugabo uri mu buzima nka buriya bwose twahoze twumva yahise abyakira kukanya cyangwa nawe byaramugoye ntabwo byamugoye bitewe n'ubunyamuntu yari afite yego ubundi byagora umuntu udafite ubunyamuntu yego cyangwa se utazi n'ubuzima yego ariko ibyo byombi yari abyujuje azi ubuzima azi n'ubunyamuntu yego kandi akundana na mushiki we amubaza ko ankunda ari nta kibazo yego ambwira ati sinakubogamira ku rukundo rwawe n'uwo mwabonanye yego this hanyuma rero umva yanga kumubabaza yego arabyakira rero none avuga ati sinibyo gusa nzana byitangira yego mbibakorere niyo mpamvu twamusabiye umugisha mani mu umugisha rwose hanyuma abari ibintu byiza njya mbivuga byinshi kandi abivuga ukagira ngo hari ndengejeho reka da abarakore bashitsi bawe sebo babonye imana igukoreye ukwe barumiye bagiye kwa runi modoka zirahagaze babona abayobozi baraho ngaho babona muri Amerika bahuruye ye baba we murokore twa dasira hamagara mugenzi bati ngo nundebera ati ndapfuye ati murebere iki ati mbarumbwire nkubaza usubize urabona ngenda cyangwa ahagaze undati urahagaze kweriki nyine bumvaga ko ibyo ari kurota yee bumvaga ko ari kurota ubuzima bambonagamo ntibakekaga ko nageraho yego nibyo imana avugaga bimvira mu matwi yabo bumvaga ko uhantu yavangiwe ariko bisore mu matwi mu maso yabo niko guterura ijambo ati niko Damascene urabona ngenda cyangwa ndahagaze undatabwo ngitera itasira afashe ntayigiraga undati ni mu ndebe atagasozi kagacuka kabahe bageze gacuse mu buho buryo yego mbese hari ku imana ikore igitangaza no bakavugisha imana shi sama kabya barokore buryo imana igivugi ituma abantu bavugisha yego ngayo nguko imana bamugisha mwishi cyane tugiye gusoza ndabona ufashe gitari sinzi bishaka gucuranga yego ndagira ngo ngwikaze uducurangira imana uturirimbire ariko mbere yuko dusoza rwose numvishije umwuka arimo anyobora mana ariko uyu mugabo konzi ko abantu benshi bamukunda kandi baba bakeneye kukumva inshuro nyinshi ubundi buriyo umuntu ashatse nko kugutumira bigenda gute nabonye udapfa kugenda cyane ariko umuntu ashaka nko gutumira kugira ngo ujye kuvuga ubutumwa bwiza ahantu nabaha ubuhamya ko ari kuvuga ubuhamya bwawe n'ubuhamya budasaza n'ubuhamya bukomeza abantu benshi arakubona cyangwa ntabwo Imana ikwemerera kujya kuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye hanyuma uvuze ko Imana itanyemerera kujya kuvuga ubutumwa ahantu hatandukanye nabasa nkaho nyibeshye kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo mugende mu mahanga yose mubwirize abantu iby'ubwami ku bantu ndagenda ndagenda ariko nkabisengera yego hanyuma namara kubisengera Imana yanyemerera nkagenda ukagenda yego ni nabeshi banyifuza ahubwo beshi baba barabuze na kotagite zanjye nyambura ku materi bashyiraho bati twamubona gute ariko ngira ngo twakoranye ikiganiro cyagiye bushize nazibashyiriyeho yego hari n'umuntu uri muri Amerika wanditse avuga ati umuntu ninze muzashakira umudamu we mwambika ikamba ry'ukuntu yemeye umugabo we akamufata
bifata neza rwose akubwira ati Berezile ziye uzasoma uzakurikirane uninze musi nzaza mu Rwanda uzangeze kwakirimo umuziki hari ka donateguru uyu mugore we yego dis nawe ndamushimiye rwose karakantu yavuze ndamushimiye ari ndavuze ati umuntu ko mudashyira kutagiteze ngo tunamufashe ko ari nabyiza mukorere ho umugisha yego biranamaze kandi ari yandwe twazikizeho kwa twazishyizeho umuntu ushobora kuba atarakibonye ngo agisoze ubwo twazivuze nomero dusoza ariko ari wabyanditse ati rwose nifuza kuba namubwira fataranezeza yego fatare ntawayanga nta n'ikibazo oya bagiye bakugura fanta rwose kuba arayoko usibye no kuduha ubuhamya ariko twanakishijemo tukisekera yego nyine yego none se ubu ngubu nta kuntu waduha nimero zawe ukazitubwira neza ariko kandi nanone abantu badukurikiye baranazi kurasi muri comment hasi niho turi buzandike kugira ngo bazajye babasha kwita bazibona yego yego nimero ni izi kangahe 8243 5805 izi ni nimero za Musafiri Etienne eh rwose umuntu wese wifuza kumuvugisha mu buryo ubwe kandi tugisoza cyangwa tukinazandika harandi mavuta ngira handi mavuta ngira beshi nagiraga ndacyunza ashaka ko tuzagikurikizaho nitwongera gusubira yo gusengera abantu yego ndibyo ngibyo ndabizi ni nabyo tuzaganiraho cyane kufite impano yo gusengera abantu yego impano nyine z'umwuka wera z'ubuhanuzi n'ibiki byose ntekereza ko nabyo uzabituganirizaho cyane ko nk'ahantu ubu ngubu twicaye haba ikintu bita icyumba cy'umuriro tuzabasura kuwa mbere yego nzaba mpicaye muzadusure kuwa mbere hano hari icyumba haraza abantu barwaye bagakira yego haraza ibimuga bigahaguruka samakabya nkuri y'abandi bo kuri YouTube Etienne ndazwi narababanjirije nuko muri iki gihe nadindiye tubere imisi tugezemo n'iki cyangwa se bire navo ngo hari igihe cyo kuvuga n'igihe cyo guceceka yego ariko abantu ndakangurira abantu inshuti zanjye abankurikira abonagiye mbona abanyandikira mu makomenti bati uratuneza n'iki byose tugira n'umuso kuwambira hano rusororo icyumba cy'amavuta kandi yasoko yace abazabishaka nzabazana kuwambira abazabishaka kuwambira uzabura aha ngaha rwose bampamagare nza tuzafate kwa steri tus kabisa tuza tujye kumva iki Imana ivuga na oya bivuge neza ubisobanura abantu barambuze bamiruka muri cyagiye kindira abandi bazi ko nagiye burayi nanyujije mu njye ariko ndagaruka kandi iyo nkuru nayo sindaye kuganiza uburyo kinagiye Dubai ntazi icyongereza bambaza nkabasubiza nuko uvuga ko dufite byinshi tuzaganira munyemere rero nimero umaze kuzitubwira baze no kureba hasi kugira ngo bate bazibona mu buryo bworoshye hanyuma uducishizaho akaririmbo dusoze turarikira abantu ko ako kwa mbere bino ntizaba ari kera simbisi ni kera ntago twahagira tuzatarongera kuganira ariko ariko rwose abantu bashonje bahishiwe kaba gufashe microphone hanyuma uririmbeho uhite nkunda perezida wacu ndamukunda cyane Paul Kagame yo umuntu utamukunda sibwo ntiyafite ikibazo ndamukunda sinzi nabazamukunde nini itegeko arabisabwa si ukwinginga rero kubw'urukundo ramukunze harakaririmbo shaka umugezaho keza ahari kazamugira kazamufashe ahari niyo ndamutse muhaye ndamukunda nibyishi Imana ijye imuduhera umugisha kandi ijye imudukomereza ninashye nuko musuhuza kwahura byafasha cyane tutanahura ariko nabwo ntacyo ariko ndamukunda ni mu rwego namuhimbiye akaririmbo keza niyogere nasogire nasagambe Imana yo mwijuru ijye imuturindira muzehe wacu
twebwe abanyarwanda twebwe turahirwa twiboneye umubye yiwe Rwanda icyo ni kimwe turusha amahanga yajaje tamahoro n'ubumwe hagati mu gihugu mu mubano mwiza umwe bw'abanyarwanda buzira ubukingo bityo rero twese tuzagere ku majyambere yajagira tamahoro n'umwe hagati mu gihugu mu mubano mwiza umwe bw'abanyarwanda buzira ubukingo bityo rero twese tuzagere ku majyambere ngaho twibukiranye twebwe abanyarwanda uburyo twaritoshywe twari kure cyane nyuma y'amajyambere mfite ingoyi cyane yari yaranze gucika nciye y'amacakwira uje abanyarwanda tubibamwe amahoro mwuka mwiza cyane mbyeyi wacu Paul Kagame turabashimiye iki gikorwa cyiza wagize cyo kuduhuza ye yamacakwe uje abanyarwanda tubibamwe amahoro mwuka mwiza cyane yeye wacu Paul Kagame turabashimiye iki gikorwa cyiza mwagize cyo kuduhuza by'igihugu wamenye igikwiye ubwo niyongera twese turabibona aho ugejeje uru Rwanda n'amata n'ubuki gusa amahanga yose urashaka kumenya ubuhanga bwawe iyoborere myiza nyamibwa yacu Paul Kagame gahoreho ibi byiza by'iki gihugu komeza ujye mbere cyane amahanga yose urashaka kumenya ubuhanga bwawe iyoborere myiza nyamibwa yacu Paul Kagame gahoreho ibi byiza by'iki gihugu komeza ujye mbere cyane cyo nimufashe tumushyigikire ego nziza n'imwe niyo kutugeza ku majyambere umwe n'amahoro demokarasi niganze nanakwereka ukuntu nashyigikiwe tariki yo gutora dore itinze kujya tugutore twese tukwemere kuko nawe ugusumbya ubutware nyamibwa yacu Paul Kagame gahoreho komeza wese imihigo nashyikirwa cyane nanakwereka ukuntu nashyigikiwe tariki yo gutora dore itinze kujya tugutore twese tukwemere kuko nawe ugusumbya ubutware nyamibwa yacu Paul Kagame gahoreho meza wese imihigo witwinashyikirwa cyane nanakwereka ukuntu nashyigikiwe tariki yo gutora dore itinze kugera tugutore twese tukwemere kuko nawe ugusumbya ubutware nyamibwa yacu Paul Kagame gahoreho komeza wese imihigo witwinashyikirwa cyane Kagame oye jya imbere turakwemera yaba mu Rwanda no mu mahanga oye nagasubira tuzagaruka hanyuma mugumye mudushyigikire kandi muzamura na canu yacu
mukora kuri za sabo munakanda ku materi byose turabashimiye icyubahiro ni cya Yesu Kristo amahoro y'Imana bane namwe sawa sawa.